yasashimwe turabasuhuje mwese bari mu rusengero, hanyuma dusuhuje n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Uyu mwanya tugiye kugira ibihe byiza cyane, tugiye kumva ijambo ry'Imana ryafashije cyane, ndatekereza ko nawe bigiye kugufasha. Reka nsabe umukozi w'Imana aze asome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma muri Nehemiya ibice bibiri, turahera ku murongo wa 17 tugeze ku murongo wa 20. Umutwe w'amagambo handitse ngo Nehemiya akomeza abantu ngo bubake. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mperako ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi. Ku Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Nimuze twubake inkike i Yerusalemu, tutaguma kuba igitutsi. Mbabwira ukuboko kw'Imana yanjye, uburyo kwangiriye neza. Mbabwira n'amagambo umwami yambwiye. Baravuga bati nimuhaguruke twubake. Nuko biyungamo bagira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza. Ariko Sanibarati w'Umuhoroni na Tobiya umugaragu w'Umwamoni na Geshemu w'Umwarabu babyumvise baraduseka, badushinyagurira, baratugaya bati ibyo mukora ibyo ni ibiki? Murashaka kugomera umwami? Maze ndabasubiza nti Imana nyirijuru niyo izatubashisha, nicyo kizatuma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka. Ariko mwebwe nta mugabane, nta buryo, nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu. Twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Urakoze cyane. Ijambo ry'Imana. Aya magambo ni amagambo nasomye numva harimo inyigisho zikomeye, numva arafashije abakozi b'Imana cyangwa se n'abandi mukijijwe mwese. Aya magambo akwiye kudufasha cyane. Mu by'ukuri aya magambo dusomye tuyasomye ariko hari ibintu byayabanjirije. Higeze kubaho igihe umwami wa Isirayeli ndetse n'ubwoko bwose bwa Isirayeli bagomeye Uwiteka, noneho Uwiteka abateza umwami w'i Babuloni witwa Nebukadineza kugira ngo agende abarwanye ndetse abatwaraho iminyago, asenya Yerusalemu, yica abantu. Ubwo ni ukuvuga ngo habaye ibintu bibi cyane icyo gihe. Abenshi bajyanwa aho iminyago, bajyanwa i Babuloni ari iminyago. Bagezeyo hagiye habaho abahanuzi bahanura ibintu byiza, babwira nyine Abisirayeli bati muhumure rwose, nubwo twafashweho iminyago ariko ntabwo tuzatinda aha ngaha, tuzamara igihe gitoya dusubireyo. Ariko tugira ngo bamenyeshe ko burya iyo Imana yahannye abakosheje hari igihe igihano gitinda, kuko abahanuzi bahanuye gutyo ntabwo byari byo. Ahubwo habonetse undi muhanuzi aravuga ati abahanuzi bandi ntibababeshye, abafite udufaranga mukore bizinesi, abahinga muhinge, abafite abana mubajyane mu mashuri bige, kuko ahangaha muzamara imyaka 70. Nako byagenze koko, niwe muhanuzi wari utumwe n'Uwiteka. Burya abahanuzi bose siko wenda bahanura batumwe n'Uwiteka, ariko ngo yavuze ibivuye ku Uwiteka. Imyaka 70 urumva hari benshi bapfiriye Babuloni, iyo myaka ni myinshi. Hari ibintu byinshi byabaye, hari impinduka nyinshi zabaye,
buri hari igihe ikigeragezo cyangwa se igihano gishobora gutinda rwose ntabwo ibintu byose burya byihuta ngo abantu barahamwe ngo bigiye gutungana ngo abantu hari igihe bifata imyaka myinshi kuko hari abapfuye bakiri muri icyo gihano abasubiye i Yerusalemu nibaka benshi bari n'urubyiruko abenshi bavutse nyuma ariko abagiye bashaje abenshi tuce baguye i Babuloni abandi habaye ibintu bikomeye cyane aya magambo ni amagambo atwereka ishyaka aya magambo nayatekerejeho nsanga harimo ibintu bikomeye tugiye kuvugaho uyu Nehemiya yabaye umutoni ibwami ariko mu mutima we harimo i Yerusalemu tukavuga ati nubwo nezerewe nubwo mfite ubuzima bwiza ibwami ariko hari ikibazo abantu b'imana mujye mutekereza ibintu inyungu z'imana nubwo mwagira ubuzima bwiza nubwo mwagira amafaranga menshi nubwo mwagira akazi karyoshye mujye mugira ishyaka ry'imana mujye mugira gutekereza ku mana kurusha wenda n'ubuzima murimo buryoshye Nehemiya ubwo ngubwo haje kuba ikintu cy'igitangaza uwo mwami Nebukadineza yari igihanganye nyine mu gihe cye kuko nibyo yakoze nyine abikoze afite imbaraga nyinshi cyane ariko n'Uwiteka yari yamwemereye kuzigira nyamwina ahane abisire kuko we basuzuguye Uwiteka noneho haza kuboneka umwami witwa Kuro uwo mwami witwa Kuro aza ateye noneho Nebukadineza aramutera aramutsinda ariko buri bushake bw'imana imana inyuza aho ishaka kuri ubu ukuntu yahurudutse aho yahurudutse ava ntabwo umuhambaze ukuntu yaje ava noneho Nebukadineza mbese atsinda Nebukadineza rwose aramutsinda ibyo kumutsinda noneho kuri amaze gutsinda Nebukadineza avuga ati ariko abantu bazanywe kera nk'iminyago b'abisirayeli kuri ntacyo yapfaga nabo mu by'ukuri avuga ati aba bantu reka mbafashe ahubwo basubire iwabo buryo imana ishobora gukoresha uwo ari we wese agashyira mu bikorwa ubushake bw'imana imana ishyira muri Kuro utarukijijwe utaruzi imana umwami gusa watsinze nyine imana imushyiramo iryo shyaka avuga ati kuri aravuga ati reka aba bantu bafashe abisirayeli bafashe basubire iwabo nta mpamvu yo kuguma aha ngaha bateseka hano i Babuloni nuko aca iteka ati rwose musubire iwanyu ndetse bafasha no kubaka mbese yabagiriye n'inama bafasha uburyo bagiye gusubiza ibintu mu buryo ubwo rero Nehemiya nyine yaje muri ubwo buryo asubiye i Yerusalemu azanye n'abandi b'Isirayeli ariko afite ishyaka ryo kongera kubaka i Yerusalemu yasenyutse afite ishyaka ryo kubaka ahasenyutse afite ishyaka ry'uko ibintu by'imana bisubira mu buryo afite ishyaka yuko agaciro k'imana kugira kuboneka muri uriya mujyi afite ishyaka yuko agasuzuguro bagiriye ubwoko bw'imana akavaho afite ishyaka yuko umurwa wasenyutse muri Yerusalemu ugomba kongera kubakwa afite ishyaka bene data mugira ishyaka ry'imana mugira ishyaka aho ibyasenyutse uyu munsi imana yatumye ngo utekereze ibintu byasenyutse mu bugingo bwawe bigomba kongera bikubakwa utekereze aho byapfiriye bigomba kongera bigasubira mu buryo uyu munsi hari imbaraga z'imana zije guhindura ibintu zishyira ibintu mu buryo gusubiza ibintu mu buryo rero aya magambo dusomye nonaha ni amagambo tugeze nyine hariya bageze i Yerusalemu bagarutse ariko mu kwa Yerusalemu nk'uko twabibonye hari abasigaye muri icyo gihugu cyangwa se hari n'abandi bakijemo igihugu abantu bakivuyemo bagiye hari abantu bavuze bati kiriya gihugu tukijyemo ntabwo dufatemo amasambu tukibemo bagira icyo bamaze no kugenda muri abo rero bari muri icyo gihugu batari abisirayeli mu by'ukuri nibo barimo ababanzi cyangwa se barimo abo ngabo baciye intege Nehemiya n'abisirayeli baje basanga abantu mu gihugu batazi badafite nosiyo y'imana badakunda imana batubaha imana b'abapagani rwose kuko abamoni bake nk'uko twabibonye hariya nawe urimo n'umwana abo ntiyari kuburamo ahubwo bari mu gihugu nyine baratuye barishyizeho nyine
none babwiye Nehemiya afite ibintu byo gushaka gusubiza ibintu mu buryo bumva ntibashimijwe n'iyo gahunda nziza ya Nehemiya baza kumuca intege rero ubona ibyo turi gusoma aha ngaha ibyo twasomeye hano muri abo abantu uko ari batatu harimo Sanibarati ngo w'Umuhoroni hakabamo Tobiya ngo umugaragu w'Umwamoni abo bose ni abanzi ba Isirayeli hakazamo na Geshemu w'Umwarabu nawe ubonye ukuri w'Umwarabu abo bantu nibo baciye nyine Nehemiya intege ariko ntibyakunze ngiye kuvuga ku bintu bigeze kuri bine nabonye muri iri jambo ikintu cya mbere nabonye muri iri jambo ni ishyaka rya Nehemiya ishyaka kugira ishyaka ry'umurimo w'Imana kugira ishyaka mu gakiza winjiyemo kugira ishyaka mu nshingano Imana yaguhaye kugira ishyaka ku nzu y'Imana kugira ishyaka ku itorero ryawe kugira ishyaka ryo kugira neza kuba musengana kugira ishyaka ryo kugira neza no ku bandi bose kugira ishyaka ry'ibintu byiza kugira ishyaka ry'ibyiza icyo ni cyane nabonyemo ni ishyaka rya Nehemiya ikindi nabonyemo ni motivation ikindi nabonyemo ikintu wiga tujye dusaba Imana iduhe ibidukomeza kuko baza kubona ko ahantu harimo ibintu byatumye ibintu bishoboka tujye dusaba Imana iduhe ikintu kidushyigikira mu murimo kuko Imana yacu ni nyamaboko ntabwo Imana ibuze ukuntu yagushyigikira dukwiye no gusaba Imana ikaduha ibidushyigikira mu murimo wacu icya gatatu nabonyemo ni abarwanya umurimo nyine badashobora kubura mu murimo twinjiyemo w'Imana ntabwo bazabura aho ngaho hanyuma icya nyuma nabonyemo ni ukwiyama abo bantu kwiyama Sanibarati kwiyama Tobiya kwiyama Geshemu ni abantu bo kwiyama ni abantu bo kwamagana tugomba kubiyama kandi abantu bameze batya baba bashorewe n'imyuka mibi wowe dukwiye kwiyama abadayimoni dukwiye kwirukana abadayimoni dukwiye kwigiza no kubita no mbese dukwiye kwiyama no guca intege ba Sanibarati n'imyuka ibari inyuma ibyo bintu bine byo tugiye kuvugaho amagambo makeya ishyaka rya Nehemiya kadusome ku murongo wa 17 nk'uko twatangiye tubibona ngo mpera ko ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi urumva amenye eta ye amenye uko ibintu bimeze kumenya uko uhagaze kumenya ikibuze kumenya aharwaye ni ingenzi bituma ubasha kumenya icyo wanakora ntabwo wavura uburwayi utabumenye ntabwo wakiza ikintu utamenya ko gifite ikibazo ngo ndababwira nti ntimureba ko tumeze nabi tumeze neza tumeze nabi ko Yerusalemu habaye amatongo urumva kuvuga ikibazo Yerusalemu habaye amatongo tumeze nabi tumeze nabi kubera ko Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye urumva ko afite ishyaka yuko ibyo bintu bigomba gusubira mu buryo noneho aravuga ati rero nimuze twubake nimuze twubake inkike i Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi tutagumya kuba igitutsi nimuze twubake nimuze twubake abanje kuvuga ikibazo ntabwo ubona ko tumeze nabi ntabwo ubona ko ubwoko bw'Imana mu by'ukuri hari ikibazo impamvu ni iyihe Yerusalemu habaye amatongo inkike barazirituye hari impamvu tumeze nabi ntabwo twishimye bene data nimukajye nimubona itorero musengeramo rifite ikibazo mujye muvuga muti tumeze nabi tumeze nabi nimuze twubake kuko inkike zamaze kuriduka nimuze twubake dukwiye kugira abantu amatorero yacu babona ko hari ibitagenda sinifuza ko haboneka ibitagenda ariko mu gihe bihari hakwiye kuboneka abantu babibona ko hari ibitagenda bakavuga ati tumeze nabi ntabwo si uko twagumye kwa tumeze ubundi itorero ryacu ni itorero ry'umwuka ni itorero rikizwa ntabwo twagumye kwa tumeze gutya
turi icyiciro ry'umugani kubera ko hari ibyasenyutse hari nk'icyo umwanzi yasenye bityo rero tumeze nabi ntabwo ari igihe cyo kwishima ntabwo ari igihe cyo kumva ko ibintu bimeze neza oya bimeze nabi nimuze twubake kuko hari nk'icyo umwanzi yarituye hari ibyo umwanzi yasenye mu itorero ryacu hari ibyo umwanzi yangije bityo rero ntabwo tumeze neza tumeze nabi kuko hari ibintu bitari mu mwanya wabyo bikwiye kujya mu mwanya wabyo bityo tumeze nabi hakwiye kuba abantu bababazwa n'uko ibintu bitameze neza mu itorero ryabo hakwiye kuba abantu bababazwa n'uko ibintu bimeze nabi noneho bakerekana n'ibyo ari byo bakabivuga bakabitunga agatoki inkike zamaze kuriduka abantu bari kuduseka twabaye icyiciro ry'imigani abapagani bari kutwota abantu badakijijwe bari birirwa tuvuga kuko hari ibintu byasenyutse kandi bisenyuka ku karubanda abantu barabibona ntabwo bikiri ibanga abantu bari kubona uko duhagaze nabi bari kubibona nta bintu byo guhisha kuko inkike zamaze kuriduka inkike zaridutse abantu batarebaga imbere y'inkike babasha kuhabona iyo inkike zavuyeho nta banga mba mugifite kuko inkike zihari ukinga igipangu ibikorerwa imbere abo hanze ntabwo babimenye ariko inkike zaridutse umuntu wese abasha kurunguruka imbere no kureba nako umuntu wese abasha kureba imbere ibyari amabanga yanyu bakabibona nk'ibyambaye ubusa kubera yuko nta nkike zibakingira nta nkike zikibaha akabanga zigihari zamaze gusenyuka umwanzi yarazisenye nehemiya biramubabaza cyane nimuze twubake muze twubake uyu munsi imana ashaka kugira ishyaka ryo kubaka hari ibintu byasenyutse bigomba kubakwa hari ibintu byasenyutse mu bugingo bwawe bigomba kubakwa hari ibintu byari bihagaze mu myaka yashize ubu bitagihagaze bigomba kubakwa si wowe wabisenye koko ariko byarasenyutse umwanzi yarabisenye ariko uyu munsi imana irashaka kongera ugasubiza ibintu mu buryo uyu munsi ugomba kongera gusa n'inkike zasenyutse nehemiya ati nimuze twubake nimuze twubake kuko byasenyutse kuba byarasenyutse ni ikibazo koko ariko cyari ikibazo gikomeye cyane byarasenyutse ahubwo akaba atashaka kubaka nehemiya ati nimuze twubake nimuze nimwigire hino nimuze muze tujye inama muze dushake ukuntu twubaka kuko umwanzi yarabisenye ariko tugiye kubaka buryo tugiye kubaka iyo dutangiye kubaka umwanzi tuba tumushoboye yarasenye koko ariko tugiye kubaka nehemiya ati nimuze twubake iri jambo ryafashije cyane kugira ishyaka ku bugingo bwawe kugira ishyaka ku itorero ryawe kugira ishyaka ku muryango wawe kugira ishyaka no kugira umwete gushyiramo imbaraga zishoboka zose kugira ngo ushyire ibintu mu buryo ntabwo ushobora kugira ishyaka wipfumbase ntushobora kugira ishyaka uri umunyantege nke kugira ishyaka bisaba ngo ube intwari ube umunyamaboko ube umuntu ufite ubushake bwo gukora kugira ishyaka ni ikintu cy'ubutwari ati nimuze twubake muze twubake kandi ikintu kimwe nabonyemo ikindi nabonyemo muri iri jambo ni motivation navuze ngo reka mbivuge gutya ngo dusabe imana ijye iduha ibidukomeza dusabe imana ijye iduha ibintu bidutera imbaraga dusabe imana ijye iduha ibintu bitwanguraja dusabe imana ijye iduha ibintu bidushyigikira mu murimo dusabe imana ijye iduha ibidukomeza impamvu mbivuga ni iyi ngiyi amaze kuvuga ku kinyi ati nimuze twubake inkike i Yerusalemu tutagumya kuba igitutsi aya magambo njye gusoma niyo niho navanye ibi ngibi ndi kuvuga hano bya motivation nehemiya arababwira ati mbabwira ukuboko kw'imana yanjye uburyo kwangiriye neza icyo ni kimwe mbabwira n'amagambo umwami yambwiye icyo ni ikindi harimo ibintu bibiri mbabwira ukuboko kw'imana yanjye uburyo kwangiriye neza icyo ni kimwe urumva ko nehemiya yitegereje abantu bavuga ati abantu koko bacitse intege bari kubona umujyi we yose ari ukuntu bari bawuzi wabaye amatungo
bari kubona inkike zamaze gusenyuka Nehemiya yabarebye abona mu by'ukuri nta kibakomeza bafite ntibafite aho bahera aho guhera ntibafite shingiro urugero nta butabazi bari mu kubona mundi mbese Nehemiya asa nk'abasoma mu mitima yabo aravuga ati aba bantu bakeneye ikintu cyabakomeza kugira ngo bakorane kuraje kugira ngo bakore bafite akanyamuneza kugira ngo bakore bafite ibyiringiro yuko ibi bintu bishoboka kugira ngo babyumve reka maze mbabwire ukuboko kw'Imana mbabwire ukuntu Imana yangiriye neza mbabwire ukuntu Imana yanshoje ibwami mbabwire ukuntu Imana yagize umutoni ibwami mbabwire ukuntu umwe muri bo abangaba nyine b'Isirayeli ariwe jyewe Imana yagize igitangaza rwose Imana yankomeje arabivuga neza asobanura ukuntu Imana yagiriyeho ukuboko kwiza arongera ntibyacyo aravuga ati reka mbabwire n'umwami noneho umwami nawe aravuga ati mbabwira n'amagambo umwami yambwiye amagambo umwami yamubwiye umwami yamwankuraje yamubwira ati ngiye ndagushyigikiye rwose bari umukozi wanjye bari umutoni wanjye ariko mbonye agahinda kuko ufite k'igihugu cyawe k'umujyi wanyu wa Yerusalemu mbonye koko ufite ikibazo mba reka nkurekure ugende ndagushyigikiye rwose ibyo impamba yamuhaye ntimuyimbaze si ntabwo nyivuga hano sinyizi nange cyane ubwo ariko ibyo byose ntabwo abuze ukuntu yamupfunyikiye nk'akantu avuga ati genda neza mwana wanjye ibyo bintu kubyara kubabaje kuko iyo mana yanyu kuko ndabona uyikomeyeho afite ukuntu yamubwiye amagambo meza ko ari kubivuga hano avuga ukuboko kw'Imana kwamushyigikiye avuga n'amagambo y'umwami ibyo bintu byombi biba motivation ku bantu bamwumva aya magambo yombi ukuboko kw'Imana kwabanye nawe akaba umutoni bwami amagambo umwami yamubwiye ibyo bintu byombi byakomeje imitima y'abagenzi be baravuga ati koko uyu muntu ibintu atubwiye biratwereka yuko natwe dushobora kugira ukuboko kw'Imana kudushyigikira biratwereka yuko dushobora kugira amahirwe mu bintu tugiye kwinjiramo byo kubaka biratwereka yuko ibintu tugiye kwinjiramo bishoboka kuko ubuhamya bwa Nehemiya ni ubuhamya bufatika kandi koko uko yababwiye niko bari banabizi nabo baravuga bati rero baravuga bati babisubiye mu byo yavuze nawe mbere baravuga bati nimuhaguruke twubake nabo bwabo barabivuga urumva muhaguruke twubake yabanje kuvugwa na Nehemiya wenyine iravuga ngo nimuze twubake inkike i Yerusalemu abantu bamaze kumva amagambo bamaze kumva ubuhamya bwa Nehemiya bo ubwabo baravuga bati nimuhaguruke twubake nabo ubwabo babisubiramo ijambo Nehemiya yavuzemo imbere ati nimuze twubake ryakurikiwe n'uko ababwira abaha motivation ukuntu Imana yabanye nayo n'iki byose n'uko umwami yamubwiye amaze kubivuga bumvise ukuntu kuko ibi bintu bishoboka nabo ubwabo baravuga bati nimuhaguruke twubake nta mpamvu yo kutubaka tubonye ko ibi bintu bishoboka buriya hari amagambo abayobozi bakwiye kwatura ku bwoko cyangwa se ko bayoboye hari amagambo abayobozi bakwiye kuvuga aha akanyabugabo cyangwa se akomeza aho bayoboye amagambo arimo inkomezi amagambo arimo ubuhamya amagambo arimo ubwenge kuko kubigumana kuba yari afite yaje kubageza ukuboko kw'Imana Nehemiya ashaka ari kubigumana nta n'umwe yabivuge kuba hari amagambo umwami yabwiye Nehemiya ashobora kutayavuga nayo ariko yavuze ati reka mbabwire mbahe ubuhamya kuko nagize ukuboko kw'Imana mbahe n'ubuhamya bw'ukuntu umwami yambwiye amagambo meza none ibi bintu byabafashe kandi niko byagenze byatumye imitima y'abantu ikomera bo ubwabo baravuga bati nimuhaguruke twubake abantu bose baraho ngaho bati nimuhaguruke twubake undi aza kwamagambo ngenzi ati haguruka twubake undi akavuga ati haguruka twubake abantu bose babamo muhaguruke twubake bose nimuhaguruke twubake bose bahaguruka n'imbaraga nyinshi kandi kuko batangira kubaka nuko biyungamo bagira imbaraga zo gukora umurimo mwiza bitewe n'ubuhamya bitewe n'ukuntu Nehemiya yabaganirije abakwiye ko ibintu bishoboka
burya abayobozi mujye mugira amagambo akomeza abantu, abayobozi mujye mubwira abaturage banyu amagambo abakomeza, bituma babaha kuraje. Muti birashoboka mu myaka iyi n'iyi Imana dukore ibi ngibi, murabyibuka, muribuka ko Imana yabaga natwe muri ibi bihe uko byari bimeze gutya, ibyo bintu bikomeza abantu, noneho bakavuga ati yewe nibyo turimo kuko uyu munsi birashoboka, mujye mukomeza abantu. Ufite urugo wowe gikomeza urugo rwawe, uti birashoboka rwose. Imana igize kudufasha mu myaka yashize, murabizi bana banjye, madamu murabizi, ntimutinyire nibi tugiye gushyiramo imbaraga dukore rwose kuko Uwiteka ari kumwe natwe. Mujye mukomeza amatorero yanyu, abayobozi b'abapasitori mukomeza abakristo banyu, mubwire ati birashoboka ko paruwasi yacu natwe yatera imbere rwose, kuko hari n'andi maparuwasi nayo yagiye afashwa n'Imana agakomera, natwe dushobora gufashwa n'Imana bigakomera bikaba byiza cyane. Mujye mukomeza abakristo banyu uyoboye itorero mu rwego rw'igihugu, ukomeze abakristo bawe uyoboye, ubwo uti birashoboka rwose ibitoro byacu byatera imbere, mubakomeze mubabwire ibitangaza by'Imana Imana yakoze mu gihe cyashize. Niko Dawidi yabigenje, agiye kurwana na Goliyati, bari kumwibazaho niba atasaze, ati wawe wakanuye kangana gutya wowe, ubona Goliyati ukuntu angana, Goliyati usumbiye inzu, Goliyati ungana gutya, nawe ugiye kurwana nawe nta n'inkota ufite nta n'iki. Dawidi yarabasomeye, arababwira ati njyewe nkiba mu ishyamba, mwe muvuga ntabwo mubizi, njye nishe intare, njye nishe inzoka ya kabutindi, njyewe kandi ntabwo yabyishe rimwe, burya yabyishe kenshi, njyewe intare yarazaga ashaka kurya intama zanjye nkayica. Noneho iyo Mana yabanye nanjye icyo gihe mu ishyamba, ikanshoboza kwica intare no kwica idubu, iyo Mana niyo igiye kubana nanjye mu rugamba ngiye gukorana na Goliyati. Ati umwana we koko binavuze niwe yabaye motivation, bavuga ati kuko niba yarishe intare koko ntawamenya da, bati wishe n'inzoka nini cyane narayishe rwose, bati ngaho genda. Urumva yabaye ka motivation, bavuga ati umuntu mwohereje ku rugamba kurwana na Goliyati ntimugire ngo ni umuntu usanzwe, hari ibyo nakoze bikomeye. Mujye mwibutsa abantu ibyo Imana yabakoreye mu minsi yashize, bitume babona ko n'ibiri imbere byose bizashoboka kubwo Uwiteka mu izina rya Yesu. Kandi nuko barahaguruka barubaka, ikibazo cyaje kuvuka, ba bantu nyine bari mu gihugu nyine uvuga ngo abahungutse basangamo abandi bantu, abo bantu bari bari mu gihugu batazi iby'Imana ya Isirayeli, batazi, badafite amakuru rwose, badakunda Imana, batubaha Imana, nibo barimo nyine abangaba basa n'Abalati na Tobiya na Geshemu, Isirayeli bati ngo ni uw'Umuhoroni, Tobiya umugaragu w'Umwamoni, Geshemu ngo w'Umwarabu, abo nibo bahagurutse bati Nehemiya ibyo urimo wasaze cyangwa, ngo ariko gusa n'Abalati w'Umuhoroni na Tobiya umugaragu w'Umwamoni na Geshemu w'Umwarabu babyumvise baraduseka, baradushinyagurira, baratugaya, bati ibyo mukora ibyo ni ibiki, munashaka kugomera umwami? Aya magambo rero aca intege ntazabura mu murimo w'Imana. Mwene data, ntabwo uzakora umurimo w'Imana udahora na Sanibalati, ntabwo uzakora umurimo w'Imana udahora na Tobiya, ntabwo uzakora umurimo w'Imana udahora na Geshemu. Kandi abazi uko ari batatu, amazina yabo ntabwo bose bitwa Geshemu, ntabwo bose bitwa Sanibalati. Buri wese buriya hari miningi y'izina rye, hari umwanzi uzakurwanya mu buryo ubu n'ubu, undakurwanya mu bundi buryo, undakurwanya mu bundi buryo, ntabwo bose bazakurwanya mu buryo bumwe. Nk'uko badafite amazina amwe, badafite izina rimwe, ni nako n'ibikorwa byabo buriya byo kurwanya umurimo bitandukanye. Ubwo rero hari uzakurwanyiriza aha, undakurwanyiriza aha, undakurwanyiriza aha, usanga batagatanzwe, ariko abo bazi uko ari batatu nibo bashaka bazabe n'ijana, bose uzabatsinda mu izina rya Yesu, uzabatsinda. Kandi abo banzi ntubiyame, bagomba kubaho, ntabwo uyu murimo ushobora kuko utarwanywa na Yesu ubwe baramurwanije, yewe baramurwanije, ndetse na Petero intumwa yambwiye ati Yesu tumusaraba ushaka kujyaho, ntabwo mbyemeye rwose. Na Petero ubwe yambwiye ati uwo musaraba ntuzawugeraho biragatsindwa. Yesu yakubye kumwiyama, mva inyuma Satani, iyamye Satani mu by'ukuri. Urumva ntabwo bazabura abaturwanya mu murimo, uhore witeguye ko uhora n'abakurwanya. Sinshaka uzatungurwa,
fata ubukozi barankora iki no batere n'imbabazi bazakurwanya nyine kuko ni umurimo nyine uba uri umugabo uri umugabo ugomba guhangana n'intambara zije kandi iyo ugiye ku rugamba wemeye kurwana ntabwo iyo umeze nk'umwana uri gutakambira ababyeyi abazi ari abanzi bawe nyine ni abanzi bawe bazakurwanya cyangwa nabo satani azohereza bazakurwanya abo ngabo bazaza bazaza ntugomba kuvuga ngo cyangwa basaba imbabazi ntuzabasaba imbabazi ntuzasaba imbabazi sa nimarate ntuzasaba imbabazi Tobiya ntuzasaba imbabazi Geshemu uzabiyame uzabiyame navuze ngo ingingo ya kane nayise kwiyama ababanzi kubiyama kubaha agasopo kubabwira ko rwose nta jambo bagufiteho kubananiza kubigizayo ukabiyama ukabirukana rwose kuko cyane cyane tuba tuzi ko mu by'ukuri satani ari inyuma y'ibi bintu ugomba kubacyaha mu izina rya Yesu ukabacyaha mu izina rya Yesu Nehemiya yabacyashe rwose abwira n'amagambo akomeye ngo yarabasubiza ati imana nyirijuru niyo izatubashisha nicyo kizatuma twebwe abagaragu bayo duhaguruka tukubaka ariko mwebwe nta mugabane nta buryo nta n'urwibutso mufite muri Yerusalemu nta banyamahanga nyine mwebwe nta mwanya mufite ahangaha nyine ibyo muvuga nyine muravuga kuko ibi si ibyanyu nyine si ibyanyu turi gusa n'umurwa nyine wa Yerusalemu kuko si uwanyu ntimuzi Imana uyu ni umurwa wera ni umurwa w'Imana mwero ntabyo muzi nta mugabane mufite muri ibi bintu niyo mpamvu uri kuvuga ibyo mwishakiye ariko Nehemiya yababwira ati Imana yacu izatubashisha Imana yacu izatubashisha mwene data uyu mwanya ndagira ngo nkwibutse yuko Imana izakubashisha Imana izakubashisha uzubaka inkike uzazubaka zizuzura uzubaka uzasubiza ibintu mu buryo mu izina rya Yesu bizakunda uzubaka Yerusalemu inkike uzazubaka bizakunda abanzi bazakuca intege ariko uzabiyame ubabwire yuko ufite Imana izakubashisha kandi ndagije mvuga ngo mugire ishyaka ibi byose ntabwo bikora udafite ishyaka kugira ishyaka ry'umurimo w'Imana kubabazwa n'ibyangiritse ugafata ingamba zo kubaka ibyasenyutse tugiye gusenga Imana Mwami Yesu uri ijambo ni iryawe umwanzi yagiye yangiza ariko Nehemiya yafashe umwanzuro wo kongera kubaka nubwo basebate bamurwanije ariko yarabiyamye kandi ababwira ko Uwiteka azamubashisha we nabo bari kumwe bakugira bakubaka inkike ibintu bigasubira mu buryo ndasabye mwami kugira ngo umuntu wese wumvira ijambo ibyasenyutse mu bugingo bwe simbizi sinzi iby'umwanzi yasenye mu bugingo bwa mwene data bwa mushiki wanjye sinzi iby'umwanzi yasenye mu itorero umuntu asengeramo sinzi iby'umwanzi yasenye mu gihugu ariko uyu mwanya ndasabye ngo haboneke Nehemiya yongera azamure inkike yongera yubake ibyasenyutse mu izina rya Yesu natuye ko uyu mwanya ibyo satani yasenye byongera bikubakwa mu izina rya Yesu nirukana imyuka mibi nirukana abadayimoni mu izina rya Yesu basa n'imbarati ndabirukana mu izina rya Yesu nzanye imbaraga z'Imana kugira ngo zubake ibyasenyutse mu bugingo bwacu zongere zubake ibyasenyutse mu bugingo bwacu uyu mwanya turashaka ko Yerusalemu yongere ikamera neza turashaka ko ibintu bisubira mu buryo mu izina rya Yesu ndagushimiye ko Umwami Yesu bikoze mu izina rya Yesu n'ubyambaje amen.